niba hari umwanzi ute winjiye mu gihugu cy'u Rwanda kinjira muri Nyungwe cyangwa andi hano akarasa abasirikare batatu b'u Rwanda bari bari ku burinzi wenda kuri patrouille bakaba bapfa none ugiye gutangaza ya nkuru uradifominze uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda bari mukiye muri Nyungwe ukumva urugero ngo hahe sore tukubivanga na politiki ariko ngende ni ngo ha urugero amakuru y'inzego zibishinzwe batangaje uko bashinzwe umutekano batatu b'u Rwanda bitabye imana ku bw'umwanzi winjiye mu gihugu none wowe mu kugira ngo inkuru yawe iryohe cyangwa mu kugira ngo tukubone yuko watangaje inkuru mu buryo bwihariye uraje uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda barashize bashiriye muri Nyungwe uri kumva icyo kintu ariko barashize bashiriye muri Nyungwe kankwari ikintu gikomeye kuri iyi kese bro buriya n'inkiko zararushye n'abagenza byaha n'abashinja cyarwo hari ibijya bigorana kuko hari igihe nigeze guhura n'ibibazo bituma njya kukurikirana kureba umuntu tugira ibyo twumvikanaho niba umwana w'umukobwa aje akavuga ngo natewe inda na runaka yego mfashwe ku ngufu ati igitangaje aka kanyunda wenda yakoze ibishoboka byose twanayikuyemo bivuze iki niturajya gupima uwo murambo w'uwo mwana w'inda yakuyemo ngo turebe koko niba inda ari uri gushinjwa kuko inda yavuyemo n'umubiri warajugunywa uretse kuba hari umuntu gusa uvuga ngo runaka yanteye inda tukora ibishoboka byose ikurwamo uwo muntu ngaho ndebera ukuntu uramureze ngaho ndebera ukuntu turajya kubwira abantu bashinzwe ibimenyetso bya gihangariya kuri ributi turamekinga gute ko ari muhire wateye inda kandi inda yakuyemo yarajugunywe kandi ijya gukurwamo n'umuganga wenda wayikuyemo dusange si n'uwemewe n'amategeko ngo tubwire ngo wenda icyo gihe dore historique bimeze gutya na gutya njyewe nzi Jory amanajingwa na kidi kera cyane nyina ava mu iradiyo nyine ntangira kugaragara ku mirongo ya YouTube bivuga ngo nuza kidi yamanajinze Jory kidi yamanajinze Jory Jory se yakoraga iki niba ufite hoteli washyizemo abana b'abakobwa 10 ikintu cyonyine gishoboka kugira ngo business yawe igende neza itazarindimuka ni ugutangira kumva yuko isoko nziza yo kujya gukuramo umugore cyangwa gushaka umugore atari muri abo bana 10 bahaye akazi kubera iki umwana umwe n'umukuru mukamugira imbere y'abandi mu bandi bana 9 uri kunyumva neza ukamugira intoneshwa babana ikindi cyambere bahita bica business yawe kubera iki batangiye kubona yuko wari wagize nkungu akazi baratangira kumugirira ishyari nawe batangire kuwininga business yawe mu buryo bwo kukwiba mu buryo bwo gukora bakururuka ati kuko se nubundi ko afite umutoni naho rero bitandukaniye no muri Miss Rwanda ariko niba nibuka neza sinzi niba rero bari bamubaje ngo se Prince Kidi ari hehe ko yakatiwe ati ntawe uzi niba yakatiwe ari mu gihugu cyangwa ari hanze icyo gihe umuvugizi w'urwego rw'umuvugizi wungirije wa guverinoma niba nibuka neza nyine sorry to say this uko ibyo byose ni umuyobozi wabivuze icyo kintu nawe yarabajwe nk'icyo kibazo yaravuze ati aho yaba hose abimbere ari imbere yajya gufatwa nk'uko abandi bose bafatwa ari hanze y'igihugu dufite Interpol ngo ni twahita nka polisi mpuzamahanga ibishobora kuba yakurikirana abanyabyaha ari hirya no hino ubundi Interpol uburyo ibihugu bikomunikatinga cyangwa se bikorana no guhanahana abanyabyaha ariko n'amakuru byose n'amakuru n'ibindi nk'ibi byose ariko kugeza ubu nta rwego twigeze twumva ruri gukurikirana kidi ngo afatwe ashyirwe mu igororero utekereza uti yo Miss Rwanda iza kubitegurwa n'umugore adafite cyo twita financial capacity hakagira abagabo ntatunze urutoki ku mpande kano kanya nitujya gukora imibare mu Rwanda turasanga umubare munini w'abafite financial capacity iri hejuru ari abagabo hanyuma se ni gute munyumvisha ngo yiza gutegurwa n'umugore yagira mu hagati akabura amafaranga yo gufinancinga projet yatangiye hakagira umugabo mwicira ku Rwanda ati ugiye kunkorera diru uzajya unshakira utwana tumeze neza none ngiye umushinga wongiye kugufasha buri kantu kose mushinga uritwa wawe ariko ibicere biraba biva kuri konti yanjye ese byakoroha abana batatu bazajya baba bambere tukajya tugira uburyo duhura mu buryo umwe cyangwa ubundi hanyuma uwo mugore ubwo nge turi kwimagina gusa yiza gutegurwa n'umugore aho bishoboka ko niyo ruswa y'igitsina yazamo siyo washaka kumbazaho birashoboka nyine kuri iyo mpamvu yuko uwo mugore ashobora kugira ati oh ndinde wo kubyanga se niba nari nashoyemo miliyoni 10 nkaba mbonye undi ugiye kuma 20 reka mutega amatwi none nange nkure diri b'abana mbereka ibyiza byo gukoreshwa kuba igikoresho ku mpamvu zimwe cyangwa izindi nk'uko nibi turi gukomeza kubona hari abana b'abakobwa bagiye bakwiriye ruswa y'igitsina nk'uko bivugwa mu itangazamakuru ariko bakayitanga bigendeye ku byo bari bateganyijwe mbese mundi neza Jean Paul ntiduhuriye mu mwuga arafunzwe nk'uko nange ejo nafungwa n'undi wese kubwa ibyaha naba nakoze cyangwa waba wakoze ibintu bintu ni mbivuga nibaze kugira ngo ni ukumwegeka urusyo ahubwo ndagira ngo mbumvishe ngo ni ryari bo niba nge nakubwiye ngo kuko niba yarabigaragaje ejo bundi ku munsi wa nyuma ziko ariho biri buze kugenda gutyo nzi neza yuko mbere yuko bagupare reka mbyite kugupareding kugukira imbere hari atitangira uhangane n'ibyo uregwa babanza kukubaza turiteguye hari n'igihe ugera hari ukavuga ati ndumva ntameze neza bagahita basubika urubanza
Uyu munsi uwitwa Rugamba yadusuye ni umwe mu banyamakuru cyangwa se n'umwe mu basesenguzi beza. Uyu munsi tujye kugirana n'ikiganiro. Rugamba umeze neza? Oh, umeze neza. Umeze neza ndashima Imana. Amen rwose. Kavura Kigali karimo karagwa kakangiriza bimwe. Ariko hari ikintu njye mbwira abantu. Buriya n'ujye ujya kuninga ibibi byabaye. Yego. Ugereranya n'ibyiza byabaye bitewe n'icyo kintu kibi cyabayeho. Kuko hari ukuntu nabonye ikiremwa muntu turemye. Turemye mu bo. Ikintu gisa nabi gikurura ijisho ryacu cyane. Bo imvura y'ejo bundi hari abantu bapfuye. Musibe ejo ngira ngo. Ariko urumva ni ibitambo by'ino mvura nyine kuko ibikenewe kuba yinzi. Ariko ni ibintu bisanga bibaho muri ano mezi nkaye. Yego. Ariko niro muri abantu bahita barira ati inyenya y'imvura n'ibiringa ibyo so ni ibintu bigomba kubaho. Buri kintu cyiza buriya niba warigeze wiga iyo professeur yabaga ari imbere yawe cyangwa se regicira. Yarakubwiraga ati F negative na positive. Yego. Unywa amata ayagirira akamaro umubiri bakakubwira ko nuzarenza igipimo bizagenda guhitana. Mbese ukabona ibibi by'amata ni byiza. Kwisi birasaba kwakira ikintu mu gihe kije noneho tugasigira tu balancinga tugafata icyo twari dukeneye kuruta ikindi. Imvura iri bugwe hagira abapfa hagire infrastructure zangirika. Yes of course ariko hari bugire n'ibindi byari bikeneye ko biba ariko bibonye imvura cyane cyane ko hari n'abahinzi buriya babeshwe no kugira ngo ino mvura igwe babona ko kavura niyo myaka yere koko batugemurire. Ubushakashatsi bugaragaza yuko n'ubundi still turacyari hejuru ya 70% by'abatunzwe n'ubuhinzi. Kose rero urumva ko dukeneye imvura ingaruka izo arizo zose yaduteza. Tugomba kuziyanganira tukayikenera tukayibona. Niyo mpamvu umuntu atabitindaho. Nanjye avuga ati umeze neza. Meze neza. Nanjye meze fresh naribi. Uyu munsi rero nagutumiye nshaka kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko zitandukanye z'ibintu bivugwa muri showbiz. Nshaka kugira ngo tubone no kugira ngo tugire utuntu tujya dusesenguraho twibaze. Tunababaze. Ahubwo buri wese wenda bitewe ndi ikintu wenda uko cyumva. Ariko aza kucyakira. Tugiye nibyo tubasubize kuko turabamenyesha amakuru. Yego. Umunsi yashize abantu badukurikiye bicaye baba bibaza ariko sometimes ugasanga nubwo babyibaza twahari ibyo dufite amakuru. Yego. Kindi reka mbasuhuze narabaha ikaze kuri iyi mirongo. Wenda araba bagiye kumbona ngira icyo mvuga ku bijyanye na showbiz. Wenda ukavuga ati se sukwiranja muhire yaba yifashishije. Imyaka itatu mbere yuko ntangira kwinjira ku bijyanye no gukurikira inkuru zifiteho zihuriye na politiki. Nabanje kuba muri showbiz mba mu rwego mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Yego. Ngo ni Arabie. Nabayemo rero nkora showbiz. Ubu ibi byamamare byose mbona byirirwa bitwika imbuga. Cyakunyuze. Babanje kwigaragura. Ariko hari kuri radio. Ariko buriya nabonye uva kuri radio wagira kuri kamera bigatandukana. Uburyo batreating cyangwa se uburyo babana n'abo kuri muri videos bitandukanye no muri audios kuko radio ni amajwi kuruta amashusho. Ariko nibyo nabanje kubamo cyane n'ubu mbirimo wenda uretse ko nakunda kubitindaho cyane kuko nabanje gufata uruhande rwo gutanga umusanzu mu kurwana n'ibi bibazo biri mu karere byo rero bifiteho bihuriye cyane na politics news mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane. Yego. Ariko ntabwo showbiz mba nta makuru buriya ya showbiz yapfa kunshikaho. Ibi byose ubona biba bigenda ati hayi utagira icyo bivuga ariko uba wabibona. Mba mbibona reba nk'inkunduro ya Melody n'uyu mwana wiyita ko ngo yari umuminieri nakomeje kujya ndeba buri kantu kari gusohoka kari kunshaho. Ariko nta ruhande n'urundi rumwe naronganye muri izi mpande kugira ngo mwumvishe ko nyine mba ndi kubyumva. Yaba uriya mwana w'umukobwa harabona abanye bari kumutera amabuye harabona abanye bari kuvuga yuko ari gushaka indonyi erega umuntu akeneye kubaho. Yego. Niyo yaba ari gushaka indonyi. Hari gihe mu buzima bwe kugira ngo adapfa abona buriya ari bwo buryo bumuri hafi ashobora kwifashisha. Icya kabiri byo ntiturabihamya ko yaba yararyamanye na Brice kuko ejo hari abantu twari turi kuganira baba bandusha amakuru muri showbiz bakambwira ko uriya mwana atari Brice wenyine bafite aho bahuriye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Tutaza no gutindaho cyane wenda ariko ni ukukumvisha ngo niyo yabicisha muri ziriya nzira. Ni uburyo bwo gushaka kudapfa kugira ngo yifashishe uburyo buri hafi kugira ngo abeho. Mu Rwanda nanjye ndimo rero hari ukuntu dukunda gufana cyane tukabayazinga sometimes ugasanga nagiye mbibona mu byamamare ubwo twagiye dukurikirana imanza mu manza zigiye zitandukanye harimo abitwa bandimbati n'abandi basitari nari buze kugarukaho memora prince kid arazamo n'abandi batandukanye noneho twebwe ugasanga kubera gufana n'amarangamutima yacu duhise tuyerekeza kuri suspect twumva ko arengana tuvuga atari ko tukirengagiza victims
tugashaka gufata victims tukabashyira muri kayo uko ari indangare ari inkozi z'ibibi n'ibindi nk'ibyo warabibonye ko fanatism yacu ari rwo rwego ibyo fanatism bwo bizadukora eh kuko urugero ndi kuguha wenda nkandimba ati sorry kuba nabigarura nk'umwe iki kiganiro no kugira mbaho urugero ruri typical example bumve neza cyo nshaka kuvuga icyo gihe umuryango nyarwanda munini wabaga uri inyuma ya ndimbati noneho ati yashimishaga abanyarwanda yari umufano yaryoshyaga sinema nyarwanda n'ibindi nk'ibyo ugasanga twebwe imboni yacu iri kuri fanatisme n'ibyo twakuraga kuri wa muntu noneho twazanyemo selfishness ishingiye kubyishimo duhabwa n'uwo muntu twirengagije akabaho undi muntu yaba yatewe n'uwo muntu duhibyishimo yego ibi bintu nabonye bigonga abantu benshi kuri ubutaka bwacu bw'u Rwanda ukarebera ikintu mu mboni iri hafi yawe n'ibyishimo byawe gusa cyangwa se inyungu zawe that's not true ntabwo ariko biba bikwiye kugenda andi even if uwo muntu mwemera ubona yuko ta saving ibintu byinshi ku mbaganya mwinshi ariko banzure be ngo uretse kukubakora ibyo bintu niki yakoje giteza ingaruka kuri uwo muntu uri kumukurikirana uzabibona muri Amerika bitwa ba Robert Kelly abantu benshi baracyarira ariko ngiye ejo bundi nakoze narindi gusoma inyandiko z'abari abana b'abakobwa babirabura bavangavanze yakoreshaga imibonano mpuzabitsi nababwira ko azabagira ibyamamare kano kanya isi yose iri inyuma ya Robert Kelly bro bumva ko bari abagore baza bagenda bagaragara bamushinja babeshye bamwe babashinja ko ari ugushaka indonke n'ibindi ariko nanone tukibagiza amabi reka nkoresha iyo mvugo akunda gukorwa na bamwe mu bagabo n'abasore uhindareka nanjye nishyiriyemo twite ibyamamare sibyo ukitwaza izina ukitwaza influence yawe y'umuntu waje akugana akwizeramo ibita hari abantu turimo baba batuye mu nzozi z'ibyamamare kumva ko muhire mujene yabonye wambara neza byonyine kumuhostinga iwe mu rugo byonyine gusangira nawe ubwo afite kuba yamutanga nk'igitambo cyose yagitanga sibyo kuko yaratuye mu nzozi zawe ikifuzo icyo ari cyo cyose w'umugejejeho gihita gikinguka nyuma y'igihe yazahura n'ingaruka kuko we ntaranavuga ngo agire umwumva muhire ufite abafana Robert Kelly si yose yamukurikiraga bakundaga ibihangano bye byisa na mutima ati ati none umugore tutanazi bagatangira bakamwita indaya n'ibindi nk'ibyo nyamara yifashishije cya gikundiro cya gitinyiro mu nyungu ze natwe abafana tubayirukurikira izindi yego nangiye mvuga ngo ni muri saga nazo ugiye uzinyuraho wenda hejuru nago zigiyemo cyane ariko hari icyo nita ngo ni topic nari nateguwe nshaka kugira ngo tuganire nabwo iri muri saga uyu munsi abantu barimo kwibazaho ku bijyanye na Miss Rwanda ubu munsi nkibaza ngo mu mboni yawe nka rugamba ubone ni urushanwa rya Miss Rwanda bitewe n'ibyavugiyemo byinshi urabizi yego ibyinshi ndabizi ese yari ikwiye kuba yategurwa n'umugabo cyangwa umugore ngiye guhita ngusubiza mu buryo bwahuranyije gutegurwa kwa Miss Rwanda igategurwa n'umugabo cyangwa umugore nta kibazo na gito kirimo uwo ufite ubushobozi niwe wagombaga kubitegura sibyo ngiye kubisobanurira abantu muri ubu buryo kuba Miss Rwanda yategurwa n'umugabo reka tuyikure muri context yuko ari igikorwa gifiteho gihuriye no kugaragaza ubwiza bw'abakobwa ariko ni na business kandi business ntabwira turaza kwirengagiza iyo feminist yo kuvuga ngo yari gutegurwa nande kuko ni igikorwa cyari gishingiye kuri business and even if ari igikorwa cyagombaga kugiraho gihurira n'ubwiza bw'abakobwa ariko cyane cyane buriya ni igikorwa ni initiative yazanywe n'umushoramari sibyo igomba kugirira inyungu nyiriyo event reka mbyite event ariko n'abarayigaragaramwo ikabagirira akamaro nkuko Miss Rwanda yagize n'akamaro kuri izo mpande ebyiri nyiri umushinga n'abagaragaye muri uwo mushinga ubwo n'abafatanya bikorwa aba bana b'abakobwa bagiye bajyaho mu bihe bitandukanye hari inyungu bakuyemo nyinshi cyane nibiza kuba ngombwa tukazinjiramo muri bugende mbereka rero ntabwo twajya ku mate numara wati yaba umugabo yaba umugore ufite ubushobozi niwe wagombaga kwitegura niyo mpamvu navuga ngo byaba byiziteguwe nande cyangwa ndi uwayitegura wese it's okay ese ko kize gutegurwa n'umugore ni hari kuzamuruswa cyangwa ikene wabo byarashobokaga ndetse cyane byashoboraga gushoboka ndetse kuruta uko byaba byarabaye ariko muri ubu buryo utekereza uti yo Miss Rwanda iza kubitegurwa n'umugore adafite icyo twita financial capacity hakagira abagabo ntatunze urutoki ku mpande kano kanya nitujya gukora imibare mu Rwanda turasanga umubare munini w'abafite financial capacity iri hejuru ari abagabo hanyuma se ni gute munyumvisha ngo yiza gutegurwa n'umugore yagira mu hagati akabura amafaranga yo gufinansinga proje yatangiye hakagira umugabo mwicira ku Rwanda ati ugiye kunkorera diru uzajya unshakira utwana tumeze neza none ngiye umushinga we ngiye kugufasha buri kantu kose umushinga uri twawe ariko ibiceri biraba biva kuri konti yanjye ese byakoroha abana batatu bazajya baba bambere tukajya tugira uburyo duhura mu buryo umwe cyangwa ubundi hanyuma uwo mugore ubwo njye turi kwimagina gusa yiza gutegurwa n'umugore aho bishoboka ko niyo ruswa y'igitsina yazamo siyo washaka kumbazaho birashoboka nyine kuri iyo mpamvu yuko uwo mugore ashobora kugira ati ndinde wo kubyanga se
niba nari nashoyemo miliyoni 10 nkaba mbonye undi giye kuma 20 reka mutega amatwi none nange nkore diri w'abana mbereke ibyiza byo gukoreshwa kuba igikoresho ku mpamvu zimwe cyangwa izindi nk'uko nibi turi gukomeza kubona hari abana b'abakobwa bagiye bakwiriye ruswa y'igitsina nk'uko bivugwa mu itangazamakuru ariko bakayitanga bigendeye ku byo bari bateganyijwe cyangwa se ku byo bari basezeranyijwe nuko umugore birashoboka cyane ndetse twiyambura amaranga mutima n'icyo kwa ko ushaka gusanga afite gakari umunake keza akavuga ati kakari umunake angereka nanjye ko ngagere misi zanyungu zitazagacika reka mbabwire ikintu kimwe muri uru Rwanda rwacu turi mu Rwanda rwa competition kandi competition iba mu Rwanda sinzi niba mutarabibona ntabwo igendeye ku gitsina ngo uyu ni umugabo uyu ni umugore ni competition ishingiye ku cyo twita capacity yaba financial yaba brand yaba n'ibintu kwigaragaza nyine mu buryo mwe cyangwa ubundi rero iyo byageze kuri ibi bintu nk'ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere se twumvise abagore bakurikiranwe n'inkeko kubwo ibyaha bakoze bishatse kuvuga ngo yize gutegurwa n'umugore wenda ntibiba byarageze aho turi kubibona ubu twaba twatangiye kuzanamo ngo amaranga mutima ngo iyabuyo icyo gihe byaba bishatse kuvuga yuko mu nzego z'abagomba gukurikiranwa muri suspects bari hirya no hino nta mugore urimo kandi barimwo barimwo birashoboka cyane wenda kuko yitwa Miss Rwanda cyangwa se igikorwa kigaragaramo abakobwa ushobora kugira uti iyo haza kugaragaramo abakobwa wenda ukaba washaka nka criteria zigaragaza yuko byari kuba byiza kuruta uko byagenze hamwe nakubwiye ngo tugira effet negatif na positif turi kwibaza ngo if ari umugore wari organizer cyangwa se owner wa Miss Rwanda urabona ngira ngo Prince Kid yarafite Rwanda Inspiration backup mu biganza bye ni nayo nyine yateguraga yego kuva 2009 niba nibuka neza 2009 2012 hafa aho ngaho hanyuma kiriya gihe yarashoraga ariko yabaga afite target market byumvikane neza yuko yakoraga umushinga ashaka n'uburyo azinjiza Miss Rwanda ni igikorwa kigaragaramo abakobwa bahize abandi mu gihugu mu buranga yego sibyo ibintoranywa nyinyi intoranywa west east north ndetse na n'uburasirazuba abana b'abakobwa bagombaga uko byagendaga babaga bazaca imbere y'akanama nkimuramaka kandi kayobowe n'abantu barenze umwe ariko hakaba hari nyiri ububasha nyiri gufata ijambo rya nyuma rimwe ibyo bihembo rimwe gukora imishinga n'ibindi nk'ibyo byose ariwe mugabo ahantu yabaye umunyambaraga nkeya nge nabonye ntazana natinya no kuvuga no kumanaginga ibintu bibiri amaranga mutima ye nk'umusore yego sibyo namaranga mutima boss akeneye mu mushinga cyangwa mu kazi runaka buriya niba ufite hotel ugakoresha abana b'abakobwa urumva barutanwa mu bwiza kuko urumva Miss Rwanda twabonaga 10 kuri podium hakavamo umuhagarariye abandi iyo utangiye kureba bari abana b'abakobwa ukatangira ukitwaza ko nawe uri umusore namaranga mutima yawe amaranga mutima kaza kuva mu murongo w'akazi ukumva ko nawe waba approaching nange nari ngwa urugero rwa hotel kugira ngo wenda bumve impamvu zanye iki kintu niba ufite hotel washyizemo abana b'abakobwa 10 ikintu cyonyine gishoboka kugira ngo business yawe igende neza itazarindimuka ni ugutangira kumva yuko isoko nziza yo kujya gukuramo umugore cyangwa gushaka umugore atari muri abo bana 10 bahaye akazi kubera iki umwana umwe n'umukuru mukamugira imbere y'abandi mu bandi bana 9 uri kunyumva neza ukamugira intoneshwa ba bana 9 cyambere bahita bica business yawe kubera iki batangiye kubona yuko hari wagize inkungu akazi baratangira kumugirira ishyari nawe batangira kuwininga business yawe mu buryo bwo kukwiba mu buryo bwo gukora bakururuka ati kuko se n'ubundi ko afite umutoni naho rero bitandukaniye no muri Miss Rwanda niba koko abana b'abakobwa bagiye bahereza amakode ngo amazina yabo kugwa umutekano bibe koko covered niba bamwe baravagamo bakamenyemo nk'uko bivugwa ni kugendera uko bivugwa bakagendera ko kid hari abo asezeranye ibintu bimwe cyangwa se hari abo yasezeranyije imishinga iremeye kuruta iy'abandi byanga bikunda n'abandi nabo bari baragize igiciro bigomwa ngo nibura begukanye uwo mwana uwo mwanya wa gatatu cyangwa wa kane bagombaga kugira ishyari ati why not hari ibyo natanze nkaba ntabo wa mbere urikumva ano bibyagiye biteza yego urikumva ko logic ndiko kukubwira uriya mwana watanze ikiguzi yumva cyakamugize Miss Rwanda kandi koko yagishatse akagitanga yagishatse noneho nawe nakubwiye ngo wagize imbaraga nkizo kumenya uburyo uhanduringa no kumanaginga uyo maranga mutima naremba urugero rwa hoteli mukagira ngo mutagira ngo nshatse kwicara kuri Miss Rwanda na Prince Kid abantu bazi kubyumva mu buryo bwa rusange kugira ibi ni byiza nyine tuhura nabyo bitewe n'ibyo twakoze ariyo mpamvu nkubwira ngo amahitamo meza cyane abashoboka erega abagabo ntimukagire samutayemo ntitukitwaza umwanya turimo bari abana b'abakobwa niyo mpamvu nkubwira ngo nk'uko ubundi hari akwiye kwirinda erere yo kuvuga ngo nawe ni umuntu atangire kugira haba communicated nabo bana bari muri biriya bikorwa agikeneye yuko umushinga uraninga by'igihe kirekire wenda ni nuko navuga kuko amaranga mutima sometimes arije we nk'umuntu kuya kontrola bikunanira kuko urabona ko havuzwe byinshi abashinzwe guhabwa ibiyo bya bwenge
abashinjwa gukurirwa mwinda abavuga yuko bari basezeranyijwe kugirwa abamisi ntibikunde nibindi nk'ibyo byose eh ariho abantu ntekereza ko ariho mwatangiye kugira muti yiza kubifitwe n'umugore iziruswa z'igitsina n'izari kuza ariko ni yateguye n'umugore n'ubundi yarangiye bavuga ngo imodoka ngo yarabuze no isa wibonera urugero hafi na no ibintu bitashobora kuba bibi cyangwa byiza mu gihe management yapfuye cyangwa yakurikiranwe neza ese byari bikwiye kuba biriya bikorwa cyangwa se amajwi yumvikanye ya Prince Kid asa nk'atereta cyangwa se aha asaba happiness asaba happiness yari bikwiye ko byakurwa na Kid kandi harimo abandi bagabo muri team ariko Kid ni wari ufite kuboko gukomeye ku ruhande rumwe Mwaga mukuri kwa nyako umushinga ku buryo bwagutse nubwo tutaza abafatanya bikorwa bari muri uriya mushinga uretse ko nge nzi ko ari benshi harimo abagabo nzi bagiye bagira batireka tujye kureye ibi bintu ariko ntabwo bone Prince Kid ni organizer akaba na nyiri umushinga percentage nini ariko simpamye ko Kid ari wifasha guriya mushinga ijana ku ijana hari harimo abafatanya bikorwa bashyira muri imitaya yabo ariko rero ni handi nakubwiye ngo amaranga mutima yacu hari giye turenze umurongo mu byukuri kwa nyako reka mbabwire na ruhandi nge nge mugamiraho buriya niko nteye umuntu position yakagaragayemo ngiye ndakubwira ati kuba yaragaragaye hano it's okay ariko ngiye ntago mbona ko kiriya cyari giye cyiza cyuko amajwi reka mbe nyirengagize kubwanje nzi uko management ikorwa kuko nabi bivuga yuko ngo yahinduwe ahindurwa te ngo bivuga yuko ngo yahinduwe nyine ngo ubone ngo yari ngo Dio ndende eh ngo ari ngo babashe gukatamo nyine ibyo nagiye numvira mu rukiko eh duke dushoboka eh nange na hari byo nagiye hari kuko hari imanza nagiye nkurikira bahindura nkari amazina yabari abana b'abakobwa nibindi nk'ibyo ishobora kuba yari ndende ndi kukwereka ngo muhi ntabwo kiriya cyari gihe cyiza abantu mumbabare neza abakunzi ba Kid n'umuntu umaze kwiyubakira umuryango hari n'amakuru nabonye avuga yuko bari hafi kwitegura imfura n'ibindi nk'ibyo byo ntiturabitinda cyo cyatuzanye ariko nabyo umuntu yanabizaho darega n'ibyamamare bajye bihangana ariko ikintu nashakaga kukubwira muhi nka manager w'ikintu ushaka ko kigira consistency kigira sustainability n'umushinga wubatse uvuga ati ndashaka kuzaguka irinde amaranga mutima yawe yizindi nyungu ziri paso no ku muntu ku wundi kandi ari umufatanya bikorwa umushinga ushaka kuramba yego iyo nkubi bibaye ngombwa kongera kumva ari amajwi abenshi abo ku ruhande rwa Kid baragiye bavuga bati ni umusore nawe nk'abandi bose wemerewe gutereta aho ntawe neye amabuye ariko ntabwo kiriya cyari giye cyiza cyo gukura biriya bintu bigaragara muri ari amajwi yavuze nkuko kuko niba ari cyo yifuzaga kuri ya mwana w'umukobwa na byashoboka mu gihe runaka ariko ntabwo cyari cyo giye cyiza nk'umwana wari ufite ibyo ari guteganywa ategereje mu gikorwa cyari kiri imbere sibyo uri kunyumva neza yego mu gihe runaka birashoboka kuko ni umusore uzakenera umugore ukeneye umugore akenera umugore mu by'umwe cyangwa ubundi bahita bwo ukeneye umukobwa mwiza ibyo tubyemeranyeho ariko ntabwo cyari giye cyiza ariyo mpamvu byanatije umurindi sometimes bamwe bakanavuga yuko bitagaragara neza abandi baravuga bati niba ari aya majwi twumvise abana batari kodinze bimeze bite abandi bati niba ari muheto se wenda utaragafuka imvugo rimwe babandi biviragiye mu byaro ku miryango wenda navuga ko itabasha gukurikirana ibibazo by'abana babo bo byagenze bite ni ibibazo byinshi wahita wibaza hari abakobwa byavuzwe yuko ngo basukwe nabo ruswa nyine nk'uko wari ubivuze ahakanya ndibaza bo barihe niba byaragiye niba mu rukiko baragiye bagaragaza yuko babahaye code ngo zishe umwirondoro w'utanga amakuru kubera ko ngo baba bakeneye ngo ibintu bi prive byabo ubu kano kanya bo barihe nyine baracyari covered ntawe uzi aho bari bararinzwe nyine azirongazi kano kanya tutaramenya amazina yabo none se nabagaragaje kugira ngo bagire icyo babivugaho ku ma YouTube atandukanye bamwe kano kanya bari kubizira ni ikosa nyine ubundi hari ibintu mugomba kwitwararikaho no gucunga cyane ibintu byageze mu nkiko yabo we munyamakuru ugiye kubitara amenya ngo ese ni rya ntangaza umuntu hari igihe uzatangaza umuntu kandi ugasanga mu rukiko haje ingingo yo kurinda wa muntu ku mpamvu imwe cyangwa indi yego sibyo niyo mpamvu bazanakubwira ngo buriya nujye gutangaza isura y'umuntu amazina n'ibindi n'imyirondoro nk'umunyamakuru muhanga ugomba kubanza ukareba ngo nize ingaruka zakurikira ino nkuru mu gihe n'abanyitangaje hariyo mpamvu abana b'abakobwa tutazi ngo harimo abitwa ba W ba M n'abandi nk'abo kuba kano kanya tutaramenya ngo barihe ntibanemerewe kugaragara kuko sitiye umutekano wabo uracyakenewe iyo ni impamvu imwe ituma kano kanya utamenya ngo barihe memu nabo bagiye kuri za YouTube bagiye yo kubwa skills inye kubwumenya buke bwo kutamenya ngo ntibemerewe kwigaragaza kandi n'urukiko rwarinjiye mu nzira zo kubarinda ahubwo bashobora kujyayo kubwa amaranga mutima no kubwuko gutekereza wabonye ko ibintu byinshi ku mwitangazamakuru birakemuka ibyo ari byaranze gukemuka no kumva yuko najya mwitangazamakuru ari bwo buryo bwihuse bwo guhita abona ubutabera
ariyo mpamvu ushobora gusanga tesuri yako bari barabishyizeho code yo kutuma tumumenya tukaba tubona yaje kwivuga benshi nago bafite skills zo kumenya ngo n'iryo ari nkwiriye kujya ku karubanda n'iryo ari ntakwiriye kujyayo abo bana b'abakobwa tubona n'aba bahungu tubona azariya ngo runaka ngo yaneye inda ngo twasambaniye ahango nariye nabonye saga yayago ntaba bakobwa bavuga ngo bagiye gabahura mu bibitandukanye uburyo baza bakidrapa uraza kuvuga ikintu yabarongoye muri batatu uje utekereza imyaka 10 iri imbere ninde uzagutereta suvuga ikintu wasambanaga n'umuntu runaka muri batatu ababona uri useless bivuze iki rero tugira ibibazo byinshi ariko ntago uburyo bwiza bwo kubikemura ari kwirukanka tujya kuri social media icyo cyo ntago natinya kukivuga ndumwe mu bagiye baganira n'abantu nange n'abahostinze ariko nkabanza nkamubaza abantu benshi ntekeza ko ari nababivuga abantu benshi twaje dukorera na interview narabaza nkamubaza are you sure are you ready bino bintu bivuze kubgawe wabanje baringa none se nge ndinde wamaze gucekinga neza ukabona ko nangaruka bizagira kuko ndu umunyamakuru keneye inkuru cyo giye byarangiraga nangira imi nkabate rero bigenze gutya na gutya byatera kintu kibazo urumva bitakubangamira nabona tari underage nkamukoresha byaba ikibazo ubimubaje ari kubizi ko nubundi ari underage ariko ari umuntu mukuru wa kwisasandura ati ngereka ni drape igisigaye nyine umbwaraza ki drapa nawe ingaruka zazo ubwagasigara zifacing ya nigeze gusoma ibitekerezo bitandukanye by'abantu baba kuri Twitter imaze kuba urubuga abantu baza gusangiza abandi ibitekerezo ariko bitavana ibitekerezo by'abandi aho hari umuntu nigeze kubona nago nshaka kugira ngo ariko wenda ku izina ryaho yaje yibaza ngo ese koko buri ajori na cyozo rafitanye na Kid bo birashoboka ngo mu byavuzwe harimo ngo kuba ngo ubiya ngo Kid bushaka kuba bari bafitanye ngo birimo nubuka yarambwiye ati rero ibi byose reka tubikore ariko dushobora kuzagira ute kuzibanira uziraheriza ese koko ibyo n'isibyo byaba byarateje iyo saga yose wenda y'ibyabaye uyu munsi n'ubu ibikomeje kuba ikibazo reka twemere ko ibyo bintu bishoboka iyo mishinga bari bayifitanye ni mishinga ubwo ni ibivugwa niba ari mishinga bari bafitanye ariko ni mishinga yari itarashyira mu bikorwa gutereta no guteretwa ni ibintu just in process ni ibintu bitangira umuntu areba imyitwarire y'umuntu niba ari indiscipline niba yabyihanganira niyo mishinga yaba yari hari sinekeza ko yabimpamvu ituma ibintu birindimuka kugira hariya n'ubwo nekeza ko yabimpamvu karundura yo gutuma nkuko bivugwa Jory akoresha bari kuko ujya wumva yuko Jory na Muheto hari ukuntu bagira bati umwe yahaye undi gitekerezo undi yaciye mu wundi kugira ngo bigire ubukana kuko ari amajwi kano kanya umuntu akubajije ngo ninde washyize hanze wavuga ndese wavuga ndi ari amajwi buri koko hari wavuga ngo ni Muheto akagiha ngo ni Muheto washyize hanze aya handese nawe tutazi neza niba ari wowe wabikoze tutazi neza niba ari wowe wabikoze niyo mpamvu ngira ngo abantu nitunatanga ibitekerezo tubanze tu making ishwa ngo ninde ni ruhe rwego ninde ushobora gukora ibi kuzihe nyungu biciye mu ziyenzira nibyo ni ibintu byose ubugomba kwibaza none kuba kanukanye tutazi washyize ari amajwi hanze kuba tutazi niba Jury hari uruhare yagize mu ifatwa ryayo ariko bikaba byarabaye nk'ikimenyetso simusiga cyo kwifashisha mu rukiko bamwe turi buze tuvuga bati bitewe n'ibyo bibazo wenda dutekereza Kid yari afitanye na Jory ubwo yaba we abandi dushakire ushobora no gusanga umuntu wagiye akora biriya bintu yee shariye uretse na kamera ya telefone itaza hari ibyo ni ibintu bishoboka cyane ariko ngarutse kuri icyo kintu warumbajije njyewe nzi Jory amarajingo na Kid kera cyane nyina va mu radio nyine ntangira kugaragara ku mirongo ya YouTube bivuga ngo nuza Kid yamanajinze Jory Jory se yakoraga iki? Hari misi muri biriya bihe bigenda kuba misi. Niba nibuka neza. Kandi inyiri rushanwa ari Kid. Ibi bintu shaba bari birebere mwabagabo. Kid yamanajinze Jory, Jory kwiwe yamaze kuba misi. Kuko ntago nibuka niba ari nyuma yuko yaramaze kuba misi cyangwa mbere ababizi. Ehe, ababi hari abantu benshi baba bizereke. Prince Kid yamanajinze Jory. Kuko giye cyo giye nigeze gushaka gukoresha ikiganiro umutesi Jory. Umuntu wari wambwiye uburyo bishoboka arambwiye ati rero uburyo bwonyine bworoshye ni uguca kuri nde kuri manager we nitsibuyemo nsanga ni Prince Kid icyo gihe natwa ni kera cyane n'ubwo ibigute waba uhagarariye umuntu cyangwa se umureberere inyungu ku buryo ubwo ku buryo utamuye iryo kamba ubundi nyine icyo ntaramenya sinzi niba yari mu managing ariko ubwo urumbya byose yabari mu managing nyuma hari yuko ni nyuma sinzi abantu babizi baze kutubwira ko ngenzi ko ibyo bintu byabayeho kandi ndumva naba ntibeshye nkurikije amakuru mfite hajize gahe ni muri za 2000 na ni hafi muri 2021 nibwo ayo makuru nyibuka ko ari nigeze guhura n'ibintu nk'ibyo bwo ababizi wenda mwaza no kunyibutsa mukambwiraho ariko numva ko umuntu nari natse nimera mbwira ati ndamugeraho niyambwira ati cha kuri manager we sinza mbwira ko yanza ndumva ko narasanze ari Kid niba mbyibuka neza birasa nk'ibyo baze kutubwira so ariko n'ukugira ngo mwereke ngo iyo mishinga yaha cyangwa itaha nago yabimpamvu y'uko ibintu bigira hari icyakabiri tugomba gutindaho
kuruta uko dutinda kukuba wenda bari bafite imishinga yo kubana reka dutinde kubyagaragajwe n'ubutabire aba bana tubafate tuvuge ngo bemeye kugaragara yuko birya byose babikoreye wese kubera ubwo bwe bwa kid na jore bwa bwarishangira mu buryo mwe cyangwa ubundi sibo ni baba barashutswe bwora bashuka gute wenda akababwira ati wenda byagenze gutya wenda umuntu agashyiraho amafaranga avuga ati mugende muvuga ibi kwako urabizi ko nyuma yaho higeze kuba hagasaga kavuga yuko hari abagiye bagira ute bashaka bavuga n'icyo nari ngiye kukubwira ndese niho abonye abana bagiye bivuguruza iyi case irimo ibintu byinshi bimwe byukuri ibindi bitari ukuri ariko bitari ukuri ntago byemerewe gukuraho ibyukuri bigaragara cyaka kubwira abantu yuko amaranga mutima y'ibyaba byarabeshwe muri no case yatumye kidageraho akatirwa nimukabitsimbaraho cyane ngo mwumve ngo kuba byaragaragaye erega hari igikinyoma cyiza kikavumbura ukuri sibyo hari ibi bintu turi kuririraho abantu bataramenya ukuri kwabyo byuko byuko wenda Jolie aba ari mishinga arafitanye na Prince Kid mu buryo mwe cyangwa ubundi tutatindaho kuba ibyo bintu byarazamutse wenda byari ikinyoma abantu babihimbye gutyo bikaza muri social media ariko hakagira ukundi kuri kugaragara ko abana bari bahohoterwaga kugira ngo bagire ibyo bazagezwaho icyo kinyoma twavugaga cyo mishinga yabiri hagati yabo dushobora kukirengagiza tukagendera noneho uko kuri kwavumbuwe n'ikinyoma yego havuzwe amakuru ko uwitwa Kariza yakuriwemo inda yatewe na Prince Kid ese koko uyu mukobwa yigeze apimwa n'abahanga ngo bagaragaze koko niba uyu mugabo yaramuteye inda koko abiryozwe harya Kariza somwe wavugaga ko babanye kumuha ku biyobyabwenge Kariza byavugwagwa yuko yatewe inda ndetse ngo akaza kwikurirwamo agakanya mu bantu bagiye batanga ibitengezo barabibaje ngo ese koko iyo nda barapimwe cyangwa se bakoze ibimenyetso bya gihanga ngo bagaragaze kuri amukobwa ko yaba yaratwise cyangwa se yigeze aterwa inda ikintu gitangaje muri byo ntekereza ko ayo makuru yagiye hanze inda yaranamaze gukorwa mu rubage sibyo ariko nyeka ko bari abantu bafite ubushobozi bwo kuba bapima bagakora ubushoboka byose bakareba ko uyu mukobwa atabyaho cyangwa se atagize oya reka nkwereke ikintu gikomeye kuri iyi case bro buriya n'inkiko zararushye nabagenza byaha nabashinja cyarwo hari bijya bigorana kuko hari giye nigeze kuhura n'ibibazo bituma njya kurikirana kureba umuntu kudutugira ibyo twumvikanaho niba umwana w'umukobwa aje akavuga ngo natewe inda narunaka yego mfashwe ku ngufu ati gitangaje akakanyunda wenda yakoze ibishoboka byose twanayikuyemo bivuze iki niturajya gupima uwo murambo w'uwo mwana w'inda yakuyemo ngo turebe koko niba inda ari uri gushinjwa kuko inda yavuyemo n'umubiri warajugunywa uretse kuba hari umuntu gusa uvuga ngo runaka yanteye inda tukora ibishoboka byose ikurwamo uwo muntu ngaho ndebera ukuntu uramureze ngaho ndebera ukuntu turajya kubwira abantu bashinzwe ibimenyetso bya gihangariya kuri ributi turamekinga gute ko ari muhire wateye inda kandi inda yakuyemo yarajugunywe kandi ijya gukurwamo n'umuganga wenda wayikuyemo dusange si n'uwemewe n'amategeko ngo tubwire ngo wenda icyo gihe dore historike bimeze gutya na gutya icyo kintu kirakomeye wenda kifashe ikintu nacyo cyari kuba bakoraho iperereza ryimbitse niho nakubwiye ngo byinshi byavuzwe by'ukuri cyangwa bitari ukuri bishobora kuza bigasanga akantu kamwe kukuri kamwe konyine kukuri kesi igahita iremera igahita ituma n'umuntu agera nabyita nko kuri final destination yo gukatirwa kuko kano kanya kugeza amagingo ya mu byaha icyaha cyamuhamye ni gukoresha undi mibonano mpuza itsina ku gahato rya cyakuyemo oya sinibuka kuko nago nakomeje gukurikirana imanzi ni urukiko rwa mu rwagize kandebera bamishye ibyaha byo gukoresha undi mibonano mpuza bitsina ku gahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mu birishingiye ku gitsina niyo byaha nibyo byaha yego gukoresha undi mibonano mpuza bitsina ku gahato irimo nishimisha mubiri ishingiye ku gitsina oya ikoresheje se ariwo tubona cyangwa ari muri bariya bafite code ni nkaho wari wibajije ngo byari kuba byiza y'uwo mwana aba yarapimwe koko ni iko kibivugwa kandi dukeneye ibimenyetso bifatika bivuye mu bahanga ese yarapimwe kugeza ubu ntaho nigeze mbona ese ko uwimuteye ko kabiri ryozwe kereka niba koko ari uko nakurikiranye akantu ku kandi sinzi niba wenda yaraje kugaragara simbizi niba yarapimwe mu byo butabera bwagendeyeho byo nta makuru menshi mbifite operekane kubeshya abantu sinzi niba uwo mwana uvugwa yarapimwe ba making sure ko iyo mibonano mpuza bitsina kugahata gukoresha undi mibonano mpuza bitsina kugahata byabaye ariko twibaze niwe wagaragaye muri kesi gusa badufashe n'abantu wenda basobanukiwe wenda ibintu by'ubuganga muri ko za kumateza cyo badufashe batubwire kuko birashoboka yuko umuntu ashaka kuba yenda yabya cyangwa se yakuramo inda bikaba byapimwa n'abahanga wenda bakagaragaza yuko ibyo bintu byabaye kwinda yavuyemo yavuyemo cyangwa se nda yabyaye byo bishobora kuba byamenye byashoboka
mugiyumvira bijanye nkurikije uko ubuganga amaze gutera imbere kuko babaza bakamenya umwana w'umukobwa niba yarabyaye niba harabayeho abortion niba hari ikindi gikorwa gitandukanye cyabire mu mubiri we nekeza ko ubuhanga bw'uvuzi dufite aka kanya nekeza ko babibona icyo ntimagina n'ukumenya ngo iyo ndavuyemo yaba ari yandi nicyo natekereza ko kitapfa gushoboka kuko kumenya ngo ndane yari unaka dupima ADN yego ariko ubwo urumva ko buriye umubyeyi ni ubuzise w'umwana icyo gihe rero araza ariko se nibuka sagaza ati Titi Brown ukuntu umubyeyi yikubise umutwe kugikuta ati nuriya nuriya kugeza ubwo bavuze ati siwe niba ugiye kuvuga rero ngo umubyeyi ni umenye se w'umwana ubwo umwana nawe yaba ari mukuru uvuga ati kid ya ninda nayikuramo ubwo byaba birangiye rero tugize umunyakuri uvuze ati uvuze ati umubyeyi ni umenye nyina w'umwana yes ubwo uwo mwana niwe wabuze ukuri kwa nyawo nyuma urukiko rwaje kumushinja rwakatisha imwe Dieudonne uzwi nka Prince Kid igifungo cy'imyaka itanu rumuhamije ibyaha birimo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mu bishingiye ku gitsina uyu mugabo ari he ngo akanirwe urumukwiye uyu munsi koko niba urukiko rwaramaze kubona ko hari ibyaha bigirute bimuhama icyo kibazo hari ngira ngo sinzi umuntu bigeze kukibazaho ngira ngo menye ari umuvugizi wungirije wa guverinoma yego niba nibuka neza guys hari ibintu biba bimaze iminsi bitambutse niyo mpamvu nirinda guhubuka kugira ngo ababwire ibintu nibihure ndumwe mu bantu banga kuvuga ikintu nasubiramo yego ariko niba nibuka neza sinzi niba ariyo bari bamubaje ngo se Prince Kid ari he ko yakatiwe ati ntawuzi niba yarakatiwe ari mu gihugu cyangwa ari hanze icyo gihe umuvugizi wungirije wa guverinoma niba nibuka neza nyine sorry to say this kuko ibyo byose ni umuyobozi wabivuze icyo kintu nawe yarabajwe nk'icyo kibazo yaravuze ati aho yaba hose abimbere ari imbere yajya gufatwa nk'uko abandi bose bafatwa ari hanze y'igihugu dufite interipole ngo ni twahita nka polisi mpuzamahanga ibishobora kuba yakurikirana abanyabyaha bari hirya no hino ubundi interipole uburyo ibihugu bikomunikatinga cyangwa se bikorana no guhanahana abanyabyaha ariko n'amakuru byose n'amakuru n'ibindi nk'ibi byose ariko kugeza ubu nta rwego twigeze twumva ruri gukurikirana Kid ngo afatwe ashyirwe mu igororero se yaba yaraburi urengero kubwanje sintekereza ko yaba yaraburi urengero ahubwo ntekereza nakanje ariko kamaranga mutima icyaha cya Prince Kid bitewe n'uburyo cyagiye kirorongotana kigasubizwamo tukumva yuko ngira ngo ni biri no mu biro byateje saga uburyo imbere yari yisokeye byarangiye tuvuta byarangiye bikaza kongera gukomeza kugeza hakatiwe ku ruhande rumwe naragiza nta harimenye cyari cyaha kidafite ubukana wenda n'abacamanza bareba bakamenya ko nta icyaha gituma bagukatira imyaka itanu bakareba ko nta mpamvu zo kubishyiraho imbaraga z'umurengera ngo ashakwe ikindi ni icyaha kidasaza aho yafatirwa yashyikirizwa ubutabera twari mbitekereza ariko kugeza amagingo aya bamwe baravuze ngo yagiye hanze n'umufasha we muri Australia abandi ejo hari amakuru nabonye ngo acyaracyara ku mbuga nkoranyambaga ni umuntu wavuga ngo ni amakuru yizewe ngo bagiye kwibaruka imfura urumva wa mugabo we izi mbuga zacu abitwaga ko bakoranaga muri ya timu ya Miss Rwanda bamwe baraho bamwe baraho ese bakurikisha nta kubasabira imbabazi biriho hari ibintu tujya dukora bikarenga ibiganza byacu byamaze kugera mu nkiko inkiko n'itegeko nibyo nibo basigara badiringa na biriya bintu abo babanye rero muri biriya bintu nta kintu kanukanye benda kumufasha kindi bivuga ko bamwe ngo batari na bivugwa bamwe mu babanaga muri izo event uri kuvuga mu babanaga muri organizing Miss Rwanda byagiye bivuga none se sinzi hari umugabo nzi nta wenda navuga amazina yana ariko numvise ngo abona runyatanye kuriya cyangwa abona bikomeye yarakarenze yego biravuga urumva hari abagiye babona ko case itari buze kandi ku bwanjye ntabwo numva ko case yari gutwara umuntu umwe of course barakoze kugenda bakiri kare benshi bari kwisangamo kuko ntabwo erega wambwira ngo Kid niba byaranabayeho ngo niwe wafataga bariya abana barenze bangahe bose akabazenguruka mu buryo umwe cyangwa ubundi iyi kese harimo abandi bagabo benshi barimo hariya bari kuyigaragaramo yes of course ubwo uwitwa Nkundineza Jean Paul yaburanaga mu rukiko yaje gusaba umwavuga cyangwa se uwaruhagarariye icyumba cy'iburanisha amubwira ko hari andi mabanga afite ashobora kuba atatangariza mu ruhame avuga ko habaho ikitwa umuhezo kugira ngo agaragaze ibindi bimenyetso bitandukanye cyangwa se ibindi bimenyetso by'ibyabiraga muri Miss Rwanda aka kanya ikibazo gihari kiri abantu bibaza kiragira kiti ese koko uwitwa Nkundineza Jean Paul yigeze ahabwa uwo mwanya wo kugira ngo agaragaze ibyo bimenyetso cyangwa se ayo makuru yandi ashingirweho arenganurwa cyangwa se ashingirweho bamufunga ikintu bita korohereza ubutabera urakizi ku ikubitiro Nkundineza yarafashwe arafungwa yego aza bagira igihe cy'iminsi 30
sibyo ku bwangire impamvu cyo kintu kukigusubiza bingoye niki ese yatangiye kuvuga yuko ibyo bimenyetso bindi bishya yagaragaza abifite twakibaza ngo yabi ibyo yabidekaraye mu gihe kingana iki ashobora kuba yarabidekaraye ku munota wa nyuma bya bindi tujya twite ki amatakira ngohe sibyo yego twaza kuko nge sinzi gihe yabidekaraye sorry niyo mpamvu nkubwiye gutya niba yarabideruka kuburana urumva ni twahita tubyita amatakira ngohe bro kuko muri iriya minsi 30 ibanza nikurikiyeho nago yagiye mu minsi 30 inshuro zirenze hafi ebyiri ebyiri zigeramo niba nibuka neza rero kubizana nyuma inyiko zamaze gusinya ku mapuro nyine bagendeye ku cyitegeko rivuga ku ngingo mu gitabo cy'amategeko hana none nyumbwe tuvuga ati hatari ko hari ikindi kintu nibutse we yavugaga ko ari ibi ari ibintu bikomeye ariko se byagakomera gute bro wari ibyaha bikomeye ndetse byasaba kugira ngo aburanire muki mu muhezo akabitangaza ku munota wa nyuma ku munsi wa nyuma gukatirwa urumva ko nawe harimo mekanizime tujye tuba banyakuri sibyo akurumva ko niba yarahawe igihe cyo kugira ngo nawe ubwe yisobanure cyangwa se nawe aburane cyane cyane ko nuhagariye icyumba kiburanisha aba yamubajije ati umeze neza kandi ari ibyo nyine ndimo ndababwira ariko mwabana umwe ni mwiyambura amaranga mutima kugira ngo umutege mugongwa n'ibintu nabo n'abantu dukunda mbese mundi neza Jean Paul ntiduhuriye mu mwuga arafunzwe nkuko nangije nafungwa n'undi wese kubwi ibyaha naba nakoze cyangwa waba wakoze ibintu bintu nimbivuga nibaze kugira ngo nukumwegeka urusyo ahubwo ndagira ngo mbumvishe ngo ni ryari bo niba nge nakubwiye ngo kuko niba yarabigaragaje ejo bundi ku munsi wa nyuma ziko ariho biribuze kugenda gutyo nzi neza yuko mbere yuko bagupare reka mbyite kuguparedinga kugukira imbere hari atitangira uhangane n'ibyo uregwa babanza kukubaza turiteguye hari n'igihe ugera hari ukavuga ati ndumva ntameze neza bagahita basubika urubanza kose kuhagere rero ukavuga ngo ndi ready nditeguye ibyo ngomba kuvuga byose nabitekerejeho uriburanira cyangwa ufite ukunganira mu mategeko ati ndiburanira cyangwa namufite ariko hari igihe uvuga ngo ndiburanira wagiramo hagaturuka nyatana bikagucanga ati reka nshako unyunganira mu mategeko nabwo kiriya gihe uri gucanga ubutabire bemeye guhita basinya tutsinzwe gutya cyangwa bigenze gutya niyo mpamvu babanza kuguha akanya ko kwitekerezaho kureba niba ukeneye umunyamategeko kureba niba uri tayari psychologically niba umeze neza n'ibindi nk'ibyo byose rero urumva ko ngaho umuntu yavuga ko harimo birashoboka yego ntabwo turajya kuvuga kujya mu mutima we birashoboka ariko urumva harimo icyo twita mécanisme de défense yo kugira ati ndebe uburyo wenda hari ingingo nshobora kuzana bigakomeza bikaba byiza cyangwa bikaba byafutuka bikajya mu murongo urenze uyu nguyu icyakabiri ngiye narebye nubwo ngiye nicecekeye nabonye abanyamakuru mwagiye muvugaho byinshi bitandukanye yego twese dutangaza amakuru ariko sinzi niba mutemera ko nkundi neza Jean Paul haraho byageze birengo murongo ngiye kubwange ari amagambo numvaga nkumva ateye ubwoba uwo ni rugamba ariko ntago ari si umuntu wari wese ni rugamba ngiye nkumva ayo magambo nyine ntavuga ati aba bantu andivenifu kwa bukuri andivenifu bagirana ibibazo wibuke ko hari videwo zimwe na zimwe bagiye bamusaba gukuraho ku mirongo yatambutsagaho ibiganiro bye n'ibindi nk'ibyo nubwo waba utangaza inkuru mpamo hari amagambo winjiza mu bwayo bikaba byaba bigize icyaha kandi amakuru watangaje ari impamo ibi tujya tubibona cyane mu nkuru za politiki yego niba hari umwanzi ute winjiye mu gihugu cy'u Rwanda akinjira muri Nyungwe cyangwa ahandi hantu akarasa abasirikare batatu b'u Rwanda bari bari ku burinzi wenda kuri paturi bakaba bapfa none ugiye gutangaza ya nkuru uradifominze uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda bari bukiye muri Nyungwe kumva urugero ngo hahise uretse kubivanga na politiki ariko ngenda ni nguha urugero amakuru y'inzego zibishinzwe batangaje yuko bashinzwe umutekano batatu b'u Rwanda bitabye imana ku bw'umwanzi winjiye mu gihugu none wowe mu kugira ngo inkuru yawe iryohe cyangwa mu kugira ngo tukubone yuko watangaje inkuru mu buryo bwihariye urajuro uvuze ngo abasirikare b'u Rwanda barashize bashiriye muri Nyungwe uri kumva icyo kintu ariko barashize bashiriye muri Nyungwe urwego rubishinzwe rwavuze batatu tandukanye mu bare gatatu tandukanye no gushira cyangwa kurimbukira ahantu runaka hari umunyamakuru mu minsi yashize wakubitanye nako kandi ubwo nari ngo urugero rero nkundi neza Jean Paul ku icyo kintu ngiye nabonye nyine ntabwo ati Jean Paul yo tuba tuganira cyane namubwira tujye gerageza n'amarangamutima ushyiraho agashinge ye kugira cyane aho yabumvikanye avuga ati uramugaritse bamuguhe wumvise ko bana bibubaje ati niba navuze ngo bamumuhe tiwenda na nyine kumva ko ari ibintu umwana biba byarenze umuntu ngo mujye mwemera namwe twe gukomeza gutsimbarara kubitugunganisha nini n'amategeko kugira ngo ejo sometime hari inzuzi tugwamo twabanje kugira ngo nikizibe urumva niyo baba bari bafitanye icyo twakita personal issue gerageza amarangamutima yawe ya managing yego kugira ngo ejo bitarenga iki umurongo jori rero nawe biriya bintu urabona byaramubabaje biramusembura bigeza mugejeje mu nkiko kugeza ubwo turi kubona muno musaruro nyine avuye twirengagije ku buryo bari babanyeho cyangwa ku byabagonganishaga byose ku kontrola amarangamutima ni akantu keza tugana ku musozo mu mboni yawe nkawe rugamba
urabona ino minsi 30 witwa Ngundireza Jean Paul yahawe yo kujurira yajurira azubwenge yajurira kuba ryujuje ugasanga icyaha ariko nabwo abadigadiga nuko umuyobozi w'ubuzima ameze kujurira rero nuko gerageza amahirwe bishobora kuba bibi cyangwa byiza kuko nibyo duhora twiteze mu buzima mu byo turi kugerageza dutangira business dushyiramo imbaraga zose ngo ibindi zakabugo yanga nawe rero yagerageza amahirwe agakora ibishoboka byose meme nibyo bimenyetsa avuga byo mu mwezo ntekereza ko kabana kanya keze ko kugira ngo bitangaze I think so hanyuma koko nibyo minsi barongiye kuyimwemerera sinarinzi ko bayimwemerera ubundi narinzi ko bujurire hari bwarangiye bamwemeye ko ufite iminsi 3 yo kujurira eh byaba ari mahire rwose kwaba ari ukundi gucunguka kwaba ari ukundi gucunguka pe ibyo bimenyetse umva niba bifite none yahita bitanga ejo tukumva yabaye release doubt tukazongera kwihurira muri aka kazi bina ramahoro wibuke ko yari yanemeye ko nagaruka muri aka kazi yisubiyeho atazongera kujya avuga akaba yarenga umurongo bivuze iki nawe ubwe ni nkaho yemera gati najyaga ndenga umurongo koko yaceceka ubona yaceceka we never know ariko ari iri asahari wari wayigukoza ku maboko umva ikintu bimeze yo wigize utya adaceceka se bro mu bintu uzatinya kare akantu nako ntago ari ikintu cyo kuvangura uragikoramo ibyo yiboneye byose n'ikindi ntago rega mu Rwanda niba koko inzego zaramugaragarizaga yuko ari amakosa ntago ntabihazi biba mu Rwanda mana yego n'abantu bari hejuru y'amategeko baba mu Rwanda rugareka ngushimire rero ndize neza ko ikiganiro tugiranye buriya hari ukuntu buriya abantu baza gushyiraho komante cyangwa se bakatubwira ati mboni zanjye nanjye mbyumva gutyo kwako abantu buranaga wumva ikintu mu jumwe kamushimire rero ku mwanya ariko mbere uko nshimira tugisoza sinzi niba ari amakuru ufite Miss Rwanda ahigeze kuba twakongera kubona igikorwa nka kiriya Miss Rwanda mu makuru ushobora kuba ngera havuga yuko igikorwa gishobora kuba kizongera kubaho ayo kugishobora kuba wedacyarahaye kuba cyategurwa wenda n'urwego rw'igihugu byaba byiza nk'iyo mushyirira niyo uriya mushinga baza kuba nk'Imbuto Foundation nawo ntago wagenda nabi kuko ni ikigo gikora ibintu neza cyane abana barimo indobanure n'abana bafite ubwenge mu mitekerereze n'imikorere urumva ndinde cyane kunyungwa abana b'abakobwa dutinde cyane kunyungwa kuruta ibombo bakuyemo abo bana b'abakobwa bakuraga mwara bafite utuzi kano kanya makesha Miss Rwanda hari abagiye muri diaspora gukora utuzi turemereye bakorombe bagiye kumurikira imideri diaspora n'abandi batandukanye ntekereza ko Naomi mukobwa nikundira muri Miss Rwanda wagaragaje ko yagomba kuba Miss kuko ari determina akanya afite ari mu gihugu cy'amahanga yifitiyemo umufasha yabonye umufasha abandi babonye abagabo ndo cyane abandi babonye amagabo ariko tubivuga gutyo kandi bari ku rwego rwo hejuru biriye byose ni nka marketing cya ntago twabyita kucuruza cyangwa kwicuruza ahubwo ni billboard nziza ituma bagaragarizaho ubushobozi bwabo meme nubwo bwiza ariko zikugira ubwiza bukakurumbira ntabyo bwa byose mugira ngo si ikibazo hari ibigo byarababonye bababonye utuzi Miss Rwanda yafite akamaro kenshi ku buryo akivuzo cyanjye nuko mu buryo mwe cyangwa ubundi yagaruka yatangaga akazi kongera tukabona n'iki ariko mutekereza uriya n'umushinga wahagaze wagaburiraga abantu benshi iyo bajyaga mu ntare ya arena hari abayishyuraga amafaranga bajye mu mahoro bakishyura cyangwa andare hose kariya bwari uburyo bwiza bwo kwihangira akazi bwari buhari ntabwo ntekereza ko imishinga nk'iri ibikwiye kuzima gutyo gusabira mipango mu gihugu nk'iki kiri kubaka arena kiri kubaka amahoro gifite pere stadium n'ibindi bikorwa remezo birimo birapfa ubusa byagabaye biba tugiye gisporota ibyishimo bikaboneka reba abana bo muri Genzi Comedy bari abana mu minsi imbere bazamura amataje hazanye initiative yo gusetsa abantu kuki tutabona icyo igikorwa sinzi umushinga waje mu minsi yashize w'ubwiza bw'abahungu abantu barabirwanya ngo na muhungu wacuruje ubwiza n'ibindi nabonye abantu mu birwanya sinzi abanyarwanda uko tumeze ariko kuba umuhungu yagaragaza ubwiza bwe afite n'ibitekerezo ibyo bintu bitwa iki uza abagabo batunzwe n'ubwiza baba muri kimidera ngai pari uza abagabo batunzwe n'ubwiza ha Nigeria baba muri kimide mwebwe rero turacyafite ibintu byo kuburuka ubwonko twebwe duhora turi muri mu nzira zo gukritisizinga gusa I don't know how we are abanyarwanda dukwiye kwiga ukuntu sorry to say this ntabwo ari igice cyose kuko hari benshi bakangutse bari mu bikorwa by'iterambere ariko nk'abantu barwanyije igikorwa cya Mr. imwangire kinenge zo gutora abahungu bahagabye bahiga abandi mu buranga na cyane ko turi gutora n'abagabo ngo nabwiza bw'umugabo bwiza bw'umugabo ntitwirwa tubabona mwabuza abagore kubera amasura yanyu atagize ufite ubwo buranga bw'igihagararo uri fiti ukaba ufite no mu mutwe kugira utanyumvisha kuhiga abandi kandi na Uganda bategura n'ibintu n'izabantu babi none se nyine
ugasanga umuntu atwaye igihembo cyuko ari mubi opportunity yose reka mbabwire mwa banyarwanda mwe mudukurikiye icyo twita amahirwe yose ashobora kuza wonse mu buryo mwe cyangwa ubundi mureke tuyabyaza umusaruro nti tukaje tuba negativiste cyane twa duhora turi mu nguni y'ibyo I don't know ndakubajije mbira ibintu bitatu bibi byo kuba twagira abahugu abahungu 10 mu gihugu bahiga abandi mu buranga n'ubuhanga ngabo banzu mibi byabyo nabanye muzangiye ngubwo ngo barabimbwa ngubwo se ngo umusore ngo ugiye gutungwa n'ibituza ariko shamo ibintu muba murimo murabizi ishyari nabonye ari namashya ariko harabahungu baba baraho tubwo se atumuhungu mwiza ni ufite amafaranga amafaranga ku Yesu dukura amafaranga hano atandukanye ushobora kubuza gutambuka neza wambaye ikote ibyo bikagutunga ushobora kubuza kwiyogoshesha neza ushobora kubuza gukoresha ijwi ryawe ryiza urumuvokoriste mwiza ibyo bikagutunga ntimushaka ko bigaragara rero igikorwa ngo nikiviho ngo numwanda bakora iki kindi ko turi muri generation yo kwihangira imirimo baziba bafunge nuko iwa bakabafunga mushaka abantu baba mabandi gusa nibyo mushaka hajene barazana ama projet kugira ngo muyashyigikire mugaguruka amashoka nibitiye umukaya kubita mukayarwanya kene aribajije waye nge kirya gikorwa nari kirebye ndababara aha rijwi ryanye nti ryari rifite kugera buri hantu hose mufite ishyari yuko umwana ni atsinda bari mu muhe cadastre kubamo ubaricaye ni mayibowe nyina tege kuko ntakaza afite yaraje avuga ati nibura hari ndahakura amahirwe ama banka ari bumbone nangire nge kuba representative wayo namamaza ibigo bikomeye bikeneye babantu bari fit babasore barambutse ese kuki mu gisirikare atajya mu muntu wari wese yajya gusaba yajya gusaba 40 yajya mu gisirikare agatwara imbunda te none turashaka abasore barambuye bashobora kuba bari fit bari representa murabirwanyije ngo namusore kwigaragaza nta mugira isoni nyeya cyane hari ibintu turwanya njye mbona abantu kuri social media bahagurutse bari gutera amabuye mwabonye umugabo witwa Eve w'umu France uri kuzenguruka Afrika uburyo abanyarwanda bana bakaratano mu mugi downtown uburyo abacuruza kimironko bamwakiriye kubera iki mwabonye hari umugore disi wanshimishije umuzungu zaye hano uri umugore sinzi ibinkundiye nazajya kumushaka yakurikiye uriya mugabo we yatekezaga ko hari umuzungu bya ya mentalite dufite ko arahitagura ati 1000 yamwirutse bavuga nka gatanu Eve ati I don't need yashaka mwituma rero imishinga ije runaka twe dufata amashoko yo kwirwanya ahubwo twungure nk'ibitekerezo n'ibi ituzuye tuyagure nicyo gikenewe kuruta uko dusenya ibikorwa runaka tuba tubonye sibyo njye nicyo kintu nababwira nisabire ababijejwe ko twabona Miss Rwanda vuba mu minsi ya vuba yego rugareka ngushimira kuza cyane mwakoze namwe kuza